hari ukuntu uhenda mureke cyo kurambabwire mwabana bantu mutagira mudakoresha internet mwiyumvira radio umva bajya bavuga ngo utageze ibwamabeshwa byinshi hari sho muhombo yakiri kuyisasanura u Rwanda rwatamaje iyi ngiyi barataga iyi nkuru y'umwarimu wanyaye mu bantu mu muryango agakuramo agatungereza iyi ngiyi muyisomere vuba ariko mana niba ari ubukunguzi ngewe simbizi n'ukuri kw'Imana ari ibintu wumva mwarimu yahagaze mu muryango anyara mu nzu y'abandi pica batabaje bucya ataka telefone ariko rero utarakomeza aho kugira ngarongo asambanya abana bacu nyakuvunwa n'u yanyara mu muryango cyangwa akabanyaraho bakajya kumeza yigisha mu rwunge rw'amashuri rwa Nyamiyaga group scolaire abadahigwa mu mwaka wa kane avuga ko yakubiswe na nyiri urugo amusanze mu muhanda sasaba z'ijoro bene urugo bavuga ko mwarimu yinjiye mu rugo bari mu nzu bakinze ndetse baryamye akanyara mu muryango inkari zikabasanga mu nzu ariko subwo izo nkari za ijerekani ari bwo umugabo nyiri urugo yabyukaga akinguye asanganye mwarimu yamukubise urushyi ahita ajya guhuruza mudugudu mwarimu na gutaka ngo atabaze ko akubiswe gake yatera kwa mudugudu ngo amuhe telefone ye umugore wa nyiri urugo rwanyawemo kumana yawe rwanyawemo na mwarimu muri aya masaha y'igicuku yabwiye inyoza.com ko we yumvise ikintu gikubise ku rugi kuko yari atarasinzira abyuka agiye kureba ahita atangirwa n'umunuko w'inkari muri salo arebye abona inyuma uyu mwarimu aribwo yahise ajya kubyutsa umugabo we umugabo akigera ku rugi nk'uko umugore we yabitangarije umunyamakuru yarakinguye asanga mwarimu inyuma y'urugi amaze kumunyarira mu nzu ahita amukubita urushyi ariko anahita ajya gutabaza mudugudu utuye hafi aho ngo aze amukurire umwarimu mu rugo kuko yamubonaga mu businzi utakibasha kwiyobora mudugudu mu kuhagera yakuye mwarimu amuvana mu rugo rw'abandi bageze mu muhanda mwarimu aricara ararambye abwira mudugudu ko ataharenga kuko mudugudu yari amaze kumukura muri urwo rugo rw'abandi akaba abona adashaka gutaha kandi amasaha akuze yamusize ahari kumwe n'inkeragutabara yari ku kazi mu isantere y'ubucuruzi ahazwi muri arcade mu mudugudu arataha bukeye ahagana mu masaha saba z'amanywa mwarimu ari kumwe n'undi muntu baje kwa mudugudu amubwira ngo amuhe telefone ye kuko ari we waje kumutwara ko rero ubwo nta wundi yayibaza mwarimu yaganiriye n'umunyamakuru w'inyoza amusanze ku kigo yigishaho umunyamakuru amubajije niba yemera ko yagiye gutera mu rugo rw'umuturage saba z'ijoro yasinze akanyara mu muryango ukinze aganisha mu nzu ko kandi bene urugo bavuga ko yari yasinze mwarimu ati ntabwo byabayeho ariko ibyo by'ubusinzi ntabwo mbyemera ariko ko nari nasinze kugeza ubwo nagera kuri iyo ntera yo kujya kunyara mu rugo rw'umuturage utarakomeza icyo yahakanye nuko atanyaye mu muryango cyangwa nuko atasinze ariko kunyara yanyaye mwarimu nabyo kandi yabihakanye mwarimu tutabasha gutangaza amazina akomeza avuga ko atageze muri urwo rugo ariko ko yari ahagaze ku muhanda arimo ahamagara umucumbikiye ngo amukingurire mu gihe yarimo ahamagara avuga ko yabonye umugabo wo muri urwo rugo aho ashinjwa kunyara asohotse amusanga amwegera amufata mu ijosi ngo anyaye aho ati mu by'ukuri ntabwo nari inyaye mu rugo rwe kuko ni ahantu ku muhanda ni hariya ku giti akusibi ni ibiki we mwarimu abajijwe uburyo uyu mugabo yaba yaravuye iwe abyutse akamusanga ku muhanda akamukubita yasubije ko uwo mugabo yari yasinze ndetse yamuhohoteye akamukubita urushyi ngo kuko ahagaze aho muri ayo masaha ariko mwarimu akirinda kurwana nawe mvaye mwarimu akomeza avuga ko ibyo yakorewe n'uyu mugabo byose
byo kumuhohotera yabyihanganiye kuko ngo yabonaga ibyo arimo amukorera na watari we umva sha komeza avuga ko nyirurugo kumenya ko mwarimo ari ku muhanda ashobora kuba yarakuyeho irido ari mu nzu akamubona abajijwe umuryo umuntu uri uburyo umuntu uri mu nzu yakora irido masaha yavuzwe sasa bazijoro akabona umuntu uri ku muhanda ahantu umwijima sinzi ibyo ari byo byose umuntu uri mu rugo rwe nta saha wamenya aryamira cyangwa abyukira ashobora no gukata gutya wenda yakuraho urugi nawe ubwe arimo nko kureba ko wenda hari igishobora kumwangiriza akaba aranambonye ntabwo nabigira birebire kuko umuntu yari mu rugo rwe igihe cyose yabyuka mudugudu yaganirije umunyamakuru kubivugwa hakize inyiko mariko umukuru mudugudu wa nyamiyaga akagari ka kidahwe umurenge wa nyamiyaga nkwatabajwe yabwiye umunyamakuru ati ni ukuvuga ngo nge magera inkari zarimo mu nzu avuga ko yahamagaye n'umugabo nyirurugo waje we kumukomangira amubwira ngo aze amwereke ibintu bibaye ahageze asanga umuntu mwarimu yanyaye areba mu nzu kusibiriki nawe umbwire umwarimu wigisha mu wa kane ku izina ry'Imana muri secondaire ariko hari ikintu ucaka kubabwira kimwe mwabantu mwanga kwakundi bavuga ngo joriji joriji iki ati mbabarira ndakubwe akanyara mu nshingiye ziriko ari kumwe kuko tumaze iminsi tubona bari mu basambanya abana bagisha akabari mu babayi nibe n'uyu wanyaye mu bantu ahubwo izi nkari nimba zitatembye ubu nta muntu zababuye nkari ziva kugite akongera ngo ntiyanyaye mwarimu yanacanganya kiwa ahubwo sinzi ibintu yanyweye ngira ngo niyanzoga ngo bari kunywa hari inzoga ngo banywa ngo bakavugiriza yasohotse nshyashya ariko nshya nshya ngo irakumena ngo kandi no gusogongera ntibyemewe ngo yitwa siniwonje ngo iyo usogongeye ngo karakurura ngo wagura agacupa ati ariko se icupa rimwe mu bagabo ntago byakora niribaho ati zana nongere ncurure aterega soma ati soma ucurure iyo ngo iri kububika hasi bakabyuka ari intere uyu mwarimu rero ngira nizo bamuhaye kuko abarimo muri iyi mihanda bari kunywa izabiri agiye kunyara ku muturage yari agamije iki nta tuwarete yari ihari nta bisambu bihari paka kunyara mu nzu mu bantu cyakora abarimo baragwira tujye muri ribus wabanje ukasomera iriya nkuru y'amakoro y'amakoro makoro reka nze ngo hari abantu bashaka kwica amatora ngo bisize ivu n'irangi ariko bari kuryisigira u Rwanda rwatamaje abafite umugambi wo kudobya amatora guverinoma y'u Rwanda kuri uyu wa 28 Gicurasi 2024 yagaragaje ko hari abari gukoresha itangazamakuru mu mugambi wo kudobya amatora rusange ateganyijwe muri Nyakanga 2024 ibiro by'umuvugizi wa guverinoma byasobanuye ko aba bantu bari kwibasira ubuyobozi bw'u Rwanda n'abaturage bakoresheje ibihuha bidafite ishingiro byongeraho ko guverinoma yabisobanuye kenshi kandi mu buryo buhagije iri tangazo rivuga ko abanyarwanda ntibagitungurwa n'ibyo bikorwa by'abakoresha itangazamakuru mu nyungu zabo bwite ahanini ibigamije guhungabanya imigendekere myiza y'amatora ya perezida wa repubulika n'ay'abadepite guverinoma y'u Rwanda yasobanuye kandi ko ibikorwa by'abantu bifitanye isano n'intambara iri kubera mu burasirazuba bwa Repubulika iharanira demokarasi ya Kongo aho umutwe wa FDLR ukomeje gukingirwa ikibaba hagamijwe kugirira nabi u Rwanda no gushyigikira ihinduka ry'ubutegetsi rimaze igihe ritangajwe na Perezida Felix Antoine Tshisekedi Perezida wa Repubulika iharanira Demokarasi ya Kongo ishingiye ku kuba abanyarwanda bari iyubakiye politike ishingiye
ku bumwe no gukorera mu mucyo, yatangaje ko intego y'ibi bikorwa itazigera igerwaho kandi ko inzira ya demokarasi mu Rwanda izakomeza kandi mu mahoro no umubwisanzure. Muri aya matora azaba tariki ya 14 n'iya 15 Nyakanga 2024, guverinoma y'u Rwanda yatangaje ko abanyarwanda bazihitiramo abo bifuza ko babayobora. Iri tangazo risohotse mu gihe ibinyamakuru byateguje ko biteganya gushyira hanze uruhererekane rw'inkuru bihamya ko zicukumbuye ngo bimaze umwaka n'igice bikurikira zigamije kugaragaza nabi ubutegetsi bw'u Rwanda. Ni mu gihe abanyarwanda bakomeje gutanga kandidatire zabo mu mwanya w'umukuru w'igihugu n'uw'abadepite. Kizarangira mu mpera za Gicurasi 2024. Jeha urabyumva? Jewe. Aba bantu nibatureke. Twitorire. Korere tu. Ariko ubundi baratwicira amatora kubera iki? Baturekeye igihugu. Ariko naba ari imbere mu gihugu cyangwa inyuma mu gihugu? Inyuma y'igihugu. Aba ari inyuma y'igihugu. Aba baratuzwa nk'aba nani mpamvu. Nibareke kudutinza mu makoni n'amakorotsi. Kuri 15 tuzatora. Ejo bundi turaze dutangarizwe candidature iri official. Kwa gatanu. Si kuri 14. Nimba narasomye ingengabihe y'amatora. Aho se bazaba batangiye kwiyamamaza? Oya, kuri 14. Nibwo bazatangaza liste ntakuka. Nababwiye yuko itangwa ry'amasoko hano mu Rwanda ribamo ruswa kuva kuwa mbere kugera ku cyumweru, kandi ugasanga abantu babirimo abenshi nabo ubwabo ntibumvikana. Hari amakuru mfite yo muri ministeri imwe hano mu Rwanda ngo barakandagira rayi gatambuka, undi sayi gatambuka. Murarwana n'iki? Kandi gutanga isoko umuntu kugira ngo ahabwe ikintu runaka, serivisi runaka, agombwa nk'umuturage, nk'umunyarwanda, nk'umwenegihugu, pakatange ruswa. Nkibaza ako karere ntago kaguhemba, ako kazi urimo nikaguhemba, ariko izo ntebe mwicayemo ziba zabashyuhanye kugera ku kigero kingana gute? Ujya kumva ukumva ngo umuyobozi w'ibunaka akurikiranyweho kwaka ruswa indonyi. None wowe kuki utamwigiraho? Ako si inkuru. Ariko uyu muntu azamenya umuturage utazi, utumva, utaramenya, umusobanurire ute? Reka rero iyi nkuru n'ubundi reka nyisome, turagaruka n'abaturage baraduhaho ibitekerezo. Mbabarira tugende tuyisome. Yego. Urwego rw'igihugu rw'ubugenzacyaha RIB rwatangaje ko rwafunze ushinzwe ibikorwa remezo mu karere ka Kirehe hamwe n'icyitso oke sindi kubgabo Evariste. Bakurikiranyweho gusaba no kwakira ruswa y'amafaranga 500,000. RIB ibinyujije ku rubuga rwayo rwa X rwahoze rwitwa Twitter rwatangaje ko rwafunze Gasagure Vitali ushinzwe ibikorwa remezo mu karere ka Kirehe. Akurikiranyweho gusaba no kwakira ruswa y'amafaranga 500,000 muri miliyoni 21 bari batse rwiyemezamirimo kugira ngo asaba azahabwe isoko. Uyu muyobozi yafunganywe n'uwo muri ribu yose iki yafunganywe n'uwo muri ribu uyu muyobozi yafunganywe n'uwo muri ribu. Oya, subiriramo gato. Iyo numvise umuntu wo muri ribu, ariko abantu ba muri ribu mwe mushinzwe no gushaka abakora ruswa, nimwe muzaka urwego ruratuzengereje hano mu Rwanda, nirwo ruza kwisonga mu barya ruswa. Ejo muri Transparency Rwanda. Ese ubundi ribu iyo umuntu ashaka kurega
umuntu w'umuriba muri gaye muri riba Transparency Rwanda aha kwa Marima kiri bashize hanze riba iri kwisonga mukurya ruswa uru rwego nimba rutuzengereje mu kurya ruswa mwarukuyeho mu Rwanda oya yego akajya hariho police n'ubundi bafashe inshingano za police usomye nabi nari igisego ni umuripa ariko nari namukanya tugiye kujyayo kuri headquarter turaje mutwitegure ngo no wari buyise icitso cyase ndi kubgabo Evariste ndetse yatangaje ko afungiye kuri station ya Libo ya Kirehe mu gihe dossier yabo yamaze koherezwa mu bushinja cyaha ariko rero tuvugisha kuri nubundi ruswa muri Libo niho iri cyane ngo mugiye kuri headquarter yego tugiye hari umuntu tugiye kurega w'umuriba ariko reka